muraruze mwese no ariko nta nta umuntu akagangahura runo rugo nta nakite mu muvu kuki mukomeza kwibeshya kwibeshya iki ntaga ari ngombwa kujya mu bapfumu ntabwo ari umupfumu n'umuvuzi gakondo ugomba kuza akagangahura runo rugo si mutoni se mutoni wase mutoni wa shema nibyo byari birimo aburuka mu birane mu biri cyane ufate nkare kuko sa bigenda sha wala bose ikomera bashye uwo mwana muhobere neza mutoni wande wa shema Come, ubushize naje hano iwanyu ndi muri salo dutangiye kuganira mbona urahagurutse uragiye wabitewe n'iki nuko ari uwarumbonye ngo nahise ibibazo byanjye byatumaga ngomba gusohoka ni ibihe bibazo niba atari ibanga aya ni ibyanjye nyine ku giti cyanjye ntago ari ngombwa kubimenya ku buryo abashyitsi bose mutabavugisha ya nuko hari ibindi nari ngiye kuba bashakaga cyane Okay, naba shakaga ariko niba naba hari ushaka mu mwanya tukaganira. Okay. Okay, muri iyi minsi mfite ibintu byinshi ndimo ntibishoboka nakubwira. Ariko bishobotse nyine. Okay. Sawa reka ngende wa naguha gahunda tukazabonana tukabiganiraho niba bishoboka. Muri iyi minsi hari ibintu byinshi ndimo hari ibintu byinshi ndimo nibishoboka nzakubwira ntuzambwira by phone Wezam. Umva. Kingurari. Ariko abantu baza bakubanga ngaha. Oya. Oya, ni wewe. Niba ari wewe subirayo. Subirayo. Icyambere cyo boss yarakwiyamye. Arambwira sinzongeye kukwemera ko winjira ahangaha. Ukumva? Bose yarambwiye ngo sinzongere kukwemera ko winjira ahangaha. Kuki mutajya mwumva mugira kandi? Uragira amahane nka kera? Basa amahane, nawe ubangamye. Umva nkubwire. Wese uje kugira ngo. Umva. Uje kujya gusira na Ivete? Ntabwo ari Ivete nshaka, ndabaza, muzi yarimo? Urashaka muzi? Eh, ise niwe nshaka. Uramushakira iki? Ibyo ntabwo bikureba, wembye niba ari muzi. Ngahinjizwa, ari yo. Ntako noneho iyi nyogosho nshaka. Ngenda umusitani ntabwo ari inyogosho ntabwo umunsi ntabwo uzajya urumbona ndi zamu reka da ngomba guhindura bizinesi umeze nk'inguma neza
Urabona ko yari muwe mukwe kabisa ugaragara buzuye teye ubwuzu ntabari cyane iburayi ntago arahantu uyu niwe mukwe rero hakonja kubi buriya naje nzi ko naje makumbuye cyane abe abe neza kwimereye neza iburayi ntago arahantu aho merukira rero bazike bari gisombe uzi ko bivuga kugira ngo waruriye ariko shanda kubwiye ajya baraza I'm going to go to the house. Tu es un petit peu de Tu es un peu de temps. Niba hari n'ikibazo turi ukuntu twagikemura nkawe sesa kwa Alexandre ariko tutajya tutarakubona waje nyine ubu ngubu gahunda igiye gufatira noneho rero hari agasheke nari nateguye kamiliyoni ebyiri agasheke ngo akampaye kazane shaka uyu ntabwo nayitwaje zanze I'm going to go to the house. Ntabwo ninze hari ibicuruzwa nagira ngo njye kureba ndebe uko bimeze ariko ejo nzaza nzanyoye shege kugira ngo ibafashe mu kwitegura esa ugire uvuye yazane nta kibazo saa moya n'igice n'iminota rwose ntacyo rwose ntacyo nubwo wasanga ndyamye urubaze nubwo wasanga ndyamye ja ugiye mu gihugu yazane ntacyo rwose kabinze kabinze yego nzagufata irembo nzaza bw'irembo nzaza I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Erega ubwo nawe uyambitse ngo save arante rero ngo ngiye kureba shebe. Ni wamufata kaboko ni mwahoberana nta kintu yakumarira no mu nzira muri kugenda ntago sebura no kuri tuhere tuzajya umuterura. Umva ibyo ntago bikura ndavuze ngo kingura. Umva reka nkubwire. Reka ko. Yice se ubundi akiruta. Ubwo ndumuzama ariko no zajya cyangwa amategeko yawe ishati. Namasunzu mari fungurira ngende. Isundi nimba waravuye muri nyunga wazasubiye. Ari umukobwa mwiza ariko warisebeje reba kano ugiye gukinga ugiye nawe wanze gukuruza asubire mu bwana wakwandike panterise nawe oye ndako inde kuri gukanga ariko inde uri gukanga ariko ubundi ariko sha kono ari mwiza ariko anzabwira papa wato byumve kimwe niyashaka azanyambure. I'm going to go to the house. Thank you.